mwene data tuguhaye ikaze nanone tunejejwe no kongera guterana mu cyigisho cya gatatu tugiye gutangira. Ni ukuri kandi turabishimiye mwese kubw'ubwitange mu gukora kugira ngo murebe ibyigisho turimo gukora. Ni umunezero kuba turi kumwe twigana ibyigisho byitwa umudendezo w'idini. Umudendezo w'idini ni ikintu turimo kwitaho cyane muri kino gihe. Turita ku mudendezo w'idini kwa ko amaleta arimo arawuviyora kandi abanyamadini nabo bazanye ikindi urundi rwigize umudendezo w'idini, kandi iyo kintu amaleta aragishyigikiye. Rero turimo turiga iby'umudendezo w'idini. Twabanje twiga imyitwarire ya leta ya Roma ku bukristo ndetse n'ubuyuda. Twagize igihe cyo kubyiga, kandi nanone twakurikije ikindi cyigisho gikomeye cyane tureba the duty to Caesar, cyangwa se inshingano kuri Kayizari n'inshingano ku Mana. Nibyo byigisho tumaje gukora. Icya gatatu rero cyo tugiye kwiga icyigisho gikomeye cyane. Tugiye kwiga icyigisho kivuga ngo ku bikombe by'Uwiteka, mu kurwanya umwana w'intama, ndetse no guhanguka burundu. Ariko tukarangiriza ku ijwi rivuga ngo stand separate, muhagarare mwitandukanije. Nibwo butumwa tugiye kuvuga muri uno mwanya. Ku bikombe by'Uwiteka, ku kurwanya umwana w'intama, ndetse no gusenyuka burundu. Icya gatatu, icya kane tukavuga ngo stand separate, hagarara witandukanije, kuko Uwiteka agiye gukora igikomeye. Umujinya w'Uwiteka umaje kugera mu ijuru, umaje kurundarundwa. Umujinya w'Uwiteka umaje kurundarundwa, kandi Imana igiye gukora ikintu gikomeye cyane. Imana igiye gukora ikintu gikomeye cyane, kandi iki kintu n'inzaduka. Kandi ubwo izagikora ndabizi ko hazabaho gutangara. Rero umujinya w'Uwiteka urimo urarundwa kugira ngo ahore. Kube wararangije kurundwa umaje kuba ikibyimbye kigiye kumeneka. Mwene data hagarara witandukanije. Wenda bigusabe kurekura akazi ufite, wenda bigusabe urupfu. Abantu benshi barimo baripfira mukagira ngo umugisha ni kuri mwebwe musigaye. Oya, uko ugereranije bigiye gukurikiraho n'ibirimo kuba ku muntu muri kino gihe ntaho bihuriye. Icyaba cyiza nagusabira ko Imana yabaye gutabaye ukigendera nkurikije bigiye kubaho. Mu bikombe by'Uwiteka rero, mu bikombe by'Uwiteka, mu kurwanya umwana w'intama, ndetse no guhanguka buheruka, no gusenyuka buheruka. Icya gatatu nkabwira ngo muve hagati y'abandi mwitandukanye, ntimugakore ku kintu gihumanye. Mwene data w'umuyobozi, mwene data w'umupastoro, mwene data ufite aho uhuriye n'ibyo turimo kuvuga muri kino gihe, stand separate, hagarara witandukanije. Uwiteka azakubera so, kandi uzamubera umuhungu n'umukobwa. Twigire imbere gatoya twiga icyigisho, twige Daniel. Turashaka kugira ngo twige Daniel 5. Ni icyigisho tugiye kwiga muri Daniel 5. Hari ikimenyetso cyo ubwami bugiye guhanguka. Ikimenyetso cyo ubwami bugiye guhanguka nuko ubwami bushyirwa ku munzane bugasanga budashyitse. Nuko ubwami bushyirwa ku munzane bugasanga budashyitse. Iyo ubwami bushyizwe ku munzane bugasanga budashyitse, ikiganza cyandika ku rusika kivuga ngo wapimwe usangwa udashyitse. Mene tekeri ofurasini. Bibiliya itubwira inkubiri izifataniriza hamwe kurwanya umwana w'intama, ariko ikavunika ntawe uyikozeho. Inkubiri igomba guhagurukira kurwanya umwana w'intama, ikazagira gute? Ikazavunika ntawe uyikozeho. Zaburi igice cya 2 hari amagambo nshaka kugira ngo mbere ko tugira icyo tuvuga kindi, nshaka kugira ngo dusome Zaburi igice cya 2 mwumve amagambo ahari. Amagambo ahari yanditse ngo ni iki gitumye abanyamahanga bagira imidugararo? Mbese ku isi hari imidugararo? Imidugararo idatewe n'icyorezo, imidugararo itewe na ba nyirayo. Akaduruvayo. Ntago imidugararo iri ku isi itewe n'icyorezo, imidugararo iri ku isi itewe n'igihe gisohoye. Umunsi wa Pentekote, igihe abigishwa bari hamwe mu mwanya umwe bahuje umutima, umuriri ubatungura uvuye mu ijuru umeze nk'umuyaga uhuha cyane, hanyuma utuma bavuga izindi ndimi.
muri kino gihe cyacu nacyo umuriri tutazi waturutse, umuriri w'imbaraga yavuye ikuzimu, umuriri w'imbaraga zarekuwe zivuye ivanywe kuzimu, waje kwigaragambiriza ku isi. Imbaraga y'ikuzimu yarazamutse, imbaraga y'ikuzimu yarazikutse, ijya mu bategetsi ba leta, ijya mu banyamadini, ijya mu mpande zose z'isi, ijya muri buri mutima w'umuntu. Ikimenyetso cyo kurimbuka kiri ku muntu, kiri ku munyamadini, kiri ku munyapolitike, ku mpande zose. Imbaraga y'ikuzimu yazikutse rero. Iki ni iki gitumye abanyamahanga bagira imidugararo n'amoko yatekereje iki iby'ubusa. Ngaho twumve neza rero, abami bo mw'isi, abaperezida bo mw'isi, noneho reka tuvuge mu mvugo yabyo, abami bo mw'isi biteguye kurwana, kandi abatware bagira inama Uwiteka n'uwo yagize gute, n'uwo yasize. Bene data, nagira ngo mwumve neza iki kintu. Abami bo mw'isi biteguye kurwana, hari Magedoni. Abami bo mw'isi biteguye kurwana, kandi abatware bagiriye inama Uwiteka n'uwo yasize. Uwo abatware b'isi, hano hari kombinezo y'abatware b'isi, harimo kombinezo y'abami bo mw'isi. Mbese iyi ni imidugararo yabaye ku isi, ni imidugararo yatewe na ba nyirayo, yatewe n'ubutware bwo ku isi. Ntabwo ari imidugararo yatewe n'icyorezo, kuko iyo aba imidugararo yatewe n'icyorezo, Imana ifite ububasha bwacyo. Ariko kubera ko icyorezo cyatewe na ba nyiracyo, kubera ko imidugararo yatewe na ba nyirayo, nta kibana ifite cyo kubikora ubu ngubu, keretse igihe izaza guhangura ba nyirabyo. Igikombe cy'Imana, itsinda ry'abarakaje ijuru riragaragara, ngiri rire eminent. Abanyamadini, abanyapolitike, murimo kuvuga umwuka w'icyoka, nk'uko birawudescribinze, imyuka itatu isa n'ibikeri. Nguko guhora k'Uwiteka kuraje, nguko guhora k'Uwiteka kuraje. Systeme nago zicyubaha Imana, ari mu by'idini ndetse no mu bya politiki. Ubu tuvugana aho tugeze ni ikivuga ngo stand separate, hagarara witandukanije na system, kuko Uwiteka agiye guhangura system, agiye gukubita system, kandi azasiga ntacyo kubarura afite. Batereka ducagagure ibyo batubohesheje, ducagagure ibyo batubohesheje, hanyuma bigende bite, tujugunye kuri ngoyi batubohesheje. Ihora yicaye mu ijuru izabaseka, Imana izabakoba. Ubundi se umuntu aboheshwa iki? Umuntu aboheshwa amategeko. Amategeko y'Uwiteka nicyo kintu gishaka gushyirwa hasi. Ingoyi abanyamahanga cyangwa se abisi bavuga ngo twaboheshejwe amategeko y'Imana, tugomba kwibara ku mategeko y'Imana, tugomba gukubita hasi amategeko y'Imana. Iri mu ijuru ibareba, irabaseka, irabaseka, irabaseka. Iyo mwebwe murimo kurijoyisinga, murimo kugendana ubutware, mutuje, mugira ngo nta kibi kiriho, mugira ngo nta kibi kizabazaho, reka mubwire ikintu kimwe, iri mu ijuru irabaseka, irabaseka. Rero inkuru tubona mu gitabo cya Daniyeli igice cya 5 itubwira iby'umugabo bita Nebukadnezari, ibyo bita Berushazari ni umugabo uzwi cyane, ngira ngo ahari ku iherezo ry'ingoma ya Babuloni ahagana muri 538, ngira ngo ahari ku butegetsi bwategetse isi, tubona ubutegetsi bune bwategetse isi, tubona Babuloni yategetse bwa mbere, tubona Medi na Peresi bategetse bwa kabiri, tukabona Abagiriki bategetse bwa gatatu, tukabona Abaroma bategetse bwa kane, akana bw'ubutegetsi turimo. Hari igishushanyo kimwe nshaka gutanga, hari illustration, hari ikigisho kimwe nshaka gutanga cyerekana kurimbuka k'ubwami, y'ubwami bugiye kurimbuka uko bigenza. Babuloni yarasenyutse muri kiriya gihe, muri kino gihe tugomba kubona Babuloni nshya igomba gusenyuka. Babuloni nshya mu by'umwuka igomba gusenyuka. Mbese ni iki twigira kuri Babuloni yasenyutse bwa mbere? Hano iyo dusomye mu gitabo cy'umuhanuzi Daniyeli igice cya 5 umurongo duhegarira ku murongo wa mbere, handitse ngo umwami Berushazari, ubwo niwe mwami wa nyuma wategetse iki, wategetse Babuloni. Dore umwami wategetse bwa nyuma ubwami bwarimbutse uko byari bimeze. Nimurebe ishusho irimo yigisha uburyo ubwami bw'isi bugiye gusenyuka muri kino gihe cyacu. Handitse ngo iki, umwami Berushazari ararika abatware bakuru ibihumbi ngo baze mu birori, abatunganiriza ibyo kurya n'ibyo kunywa. Muri ibyo birori umwami nawe anywera vino imbere y'abatware ibihumbi n'agahumbi.
Yesu ashimwe. Aha turumva neza ishusho iheruka y'umwami wasinze vino. Muri kino gihe mbese vino ni iki? Vino ni inyigisho. None muri kino gihe nabwo turimo turabona abatware basinze inyigisho. Yego turabona abatware basinze inyigisho, abami batsinze inyigisho, kandi barangije gusinda inyigisho bituma bazana amatwara yo kugira gute yikandamiza no kurenganya no gukandagira. Amatwara nk'aya Berushazari tujye gusoma hano bimeze bite? Nuko Berushazari agisogongera, Yesu ashimwe, akigira gute? Ntago yanyweye kenshi, agisogongera arebye abatware bamuzengurutse, arebye abatware b'ingabo bamuzengurutse, arebye buri kintu cyose, arebye ubwami bw'uko bumeze. Babuloni yari yarubatswe cyangwa se Babuloni biyubakiye, bamaje kuyibona, bamaje kureba infrastructure bamaze gushyiramo, bamaje kureba imihanda, bamaje kureba inyubako ziremereye za sititawa n'izindi n'ibindi bitandukanye, baramurangije kureba ibitandukanye byose. Nuko agisoma vino, ubwibone burazamuka, ubwibone butuma havugwa ngo wapimwe usanga udashyitse. Ubwibone bwo gutuma havugwa ngo iri jambo ryandikwa ku rusika ruvuga ngo wapimwe usanga udashyitse. Bategetsi b'isi, mukinywa vino ya Babuloni, mukinywa vino y'ubupapa, mugisinda mugishyira mu ngamba z'ubukorwa z'ubupapa, harimo ikimeze nk'iki ngiki Berushazari yakoze, ikintu cyitwa kugira gute? Proudness, kwishyira hejuru, gusekera kandi Imana mu ijuru baseka. Berushazari agisogongera kuri vino ategeka ko bamuzanira ibintu by'izahabu n'ifeza, ibyose Nebukadinezari yari yaranyeze mu rusengero rw'i Yerusalemu, kugira ngo umwami n'abatware be n'ingabo ze n'inshoreke ze babinyweshe. Bagire gute? Babinyweshe ibikombe by'Uwiteka, babinyweshe. Mbega agasuzuguro! Amajije kugira gute? Amaje guteranya abatware b'ingabo, amajije guteranya abatware, buri cyiciro cyose kirakusanijwe, ariko noneho ahamagaje n'ibikombe by'Uwiteka, agiye no gukandagira mu bikombe by'Uwiteka kugira ngo abinyweshe. Agira gute? Abinyweshe. Ahamagaza ibikombe by'Uwiteka kugira ngo abinyweshe. We, abatware b'ingabo n'incorekezi abo mu gihugu bose, abakomeye bose bo mu gihugu babinyweshe. Muri kino gihe giheruka turabona abatware b'ingabo, abapolisi, abasirikare, abategetsi mu buryo butandukanye mu kunywesha, mu gukandagira mu by'Uwiteka, mu kunywesha ibikombe by'iki? By'Uwiteka. Insengero, ijambo ry'Imana ndetse n'iby'Imana muri rusange byambaye umwambaro w'igisuzuguriro, kubera ko bisuzuguwe n'abatware b'ingabo n'abategeka ndetse n'iki buri cyiciro cyose cy'igihugu. Ubu gisuzuguye iby'Uwiteka. Umwambaro w'iby'Uwiteka uri mu mwambaro w'igisuzuguriro, kandi reka babwire ikintu kimwe, biri hafi gusenyuka. Nk'uko umuhanuzi yabivuze, iyobokamana rimeze nk'ikiruro kinini cyane gisukuma cyenda kwikubita hasi. Abatware b'ingabo, abanyamategeko, inshoreke babinywere mu bikombe by'Uwiteka byavuye Yerusalemu. Mbese bizacura iki? Bizageza hehe? Mbese bizafata iki kunywesha ibikombe by'Uwiteka? Hagiye gukurikiraho iki nyuma yo kugira gute? Yo kunywesha ibikombe by'Uwiteka? Ubwibone buzanwe n'abatware b'ingabo bazengurutse, ubwibone buzanwe n'abaturage nabo bagize gute? Bayobotse. Ubwibone buzanwe n'inyubako zubatswe cyane, infrastructure zigiye zitandukanye, imihanda ndetse n'ibindi. Ubwibone buzanwe no guhimbaza ifeza n'izahabu. Nyuma y'ubwibone hakurikiraho iki? Hakurikiraho gusenyuka, hakurikiraho ikiganza cyandika ku rusika, cyandika kikavuga ngo wapimwe usanga udashyitse. Muyobozi,
mwene data pasitoro mwese uko mwicaye uko muri kino gihe murimo murapimwa muri kino gihe mugasanga mudashyitse sisitemu zanyu ziri muri sisitemu gukandagiza iby'Imana no kubikandagizamo ikirenge no gushaka kubinywesha uko mushatse no kubyangiza no kubifata mukabikora uko mushatse murimo murapimwa mugasanga mudashyitse kandi igikombe cyo mu ijuru cyenda kuzura kugira ngo ize guhora ijuru ize guhora. Hanyuma Berushazari agisogongera kuri vino agisogongera byonyine ubwibone buramuzamuka ubwibone buzanywe na infrastructure ubwibone buzanywe n'imihanda ubwibone buzanywe n'abatware b'ingabo Babuloni biyubakiye imutera ubwibone kugeza ubwo yafashe umwanzuro kunywera mu bikombe by'Uwiteka. Mu yandi magambo bango reka noneho dukandagira Imana yo mu ijuru, reka twibohora ingoye twashyizweho, reka data Berushazari Nebukadineza nubwo yubahaga Imana reka nyamwereka gahigo ngiye gukora nywere mu bikombe by'Uwiteka. Amareta abategetsi abategeka ibyiciro byose by'igihugu byifataniriza hamwe mu gukandagira ibyera by'Uwiteka, mu gukandagira ibyo Uwiteka ashyizeho. Ubundi kera iby'Imana byarubahaga byaratinywaga, umuyobozi ubutegetsi bwa leta bwubahaga iby'Imana kugeza ubwo bigeze gute, kugeza ubwo bapfukamiraga iby'Imana. Ubu ngubu igihe tugezemo aho kugira ngo bapfukamire iby'Imana ahubwo byo bigomba kubapfukamira. Iri ni ishyano. Ikimenyetso cyo kurimbuka kirahangaha rero, ikimenyetso cyo kurimbuka kirahangaha nta kindi. Amagambo nsoma mu migani nshaka kugira ngo tubanze dusome nanone cya 13 mu 12 handitse ngo iki, haranditse ngo ni ikizira kuwami gukora icyaha. Yesu ashimwe. Ni ikizira kuwami gukora ibizira kuko ingoma ikomezwa no gukiranuka. None bene data, mbese iyi ngoma idakiranutse bigenda bite ihinduka umusaka? Ni ikizira kubatware gukora icyaha, ni ikizira kuwami gukora icyaha kuko ingoma ikomezwa no gukiranuka. Bene data muri leta, bene data mu mareta atandukanye, ndabwira iki ngiki gikomeye cyane cyuko Kiliziya Gatolika irimo kubashuka. Y'ubwayo yaciriweho iteka kuva mu ntangiriro yayo. Ikiba maraya uhere mu 1912 kuzamuka kugeza n'iki gihe yaciriweho iteka. Yaciriweho iteka ridateze kuzasibangana kandi intego niteze kuzasubira inyuma. None namwe ibanywesheje kuri icyo gikombe vino yanyu mu marigo tomeye, hanyuma namwe mugiye guhananwa nayo. Bene data nagira ngo mukomeze mwumve neza uyu muburo turimo gutanga. Reka ijuru ribumvishe icyo turimo kuvuga none ahangaha. Reka hatagira umuntu wumva ko turimo kumwataka. Reka wumve ko nta muntu turimo kwataka icyubahiro cye. Turabubaha muri bene data abayobozi, ariko inshingano mwahawe inshingano zo kureberera. Mwahawe inshingano mwahawe inshingano z'uko muri abagaragu nta kindi kintu muri cyo. Nta kindi kintu muri cyo. Inshingano mwahawe n'izi ngizi, mwahawe inshingano zo kubagaragu, nta kindi kintu kirabura mwahawe. Mugomba kugira gute? Igihe rero mubaye abagaragu badeviye iby'Imana, hagomba kuboneka umurongo ugira gute ucyaha ibyanyu. Umurongo utari wo gusuzugura, ahubwo umurongo wo kugira gute wo kucyaha ibyanyu, wo gucyaha ibizirwa bikorwa mu gihugu. Ahantu hose haragaragara ibimenyetso byo gukanagira iby'idini, gukinga insengero. Ngira ngo hari zimaje kurugabwaho ibitero inshuro zingahe? Ibitero 2. Inshuro nyinshi. Amategeko amadini agomba kugenda ku mategeko yanyu. Mbese birakwiriye cyangwa amadini ibyobokamana bigiye kujya gute? Bigiye gusuzugwa munsi y'ibirenge byanyu. Mbese iby'Imana bikwiye gusuzugwa munsi y'ibirenge byanyu? Mbese iby'Imana bikwiye kuba ibifashe imyumvire yanyu? Cyangwa se iby'Imana bigomba kumvikanisha imyumvire gahunda mufite? Igisubizo ni oya. God forbid. Ntibikabe bityo, niko ijuru ritegeka. Ndabizi ko hari ubwo mwamutiteguye kutabyumva, ndabizi ko mwamwiteguye kumena amaraso, ndabizi ko inkubiri murimo itazahagarikwa, ariko muri mwebwe haragomba kuvuga ngo musohoke. Stand separate. Muhagarare mwitandukanije.
abarimo mu cyubaha Imana, mu gitekereze iby'Imana, nimutekereze ku kirimo kubasunika muri kino gihe, ikirimo kwirukansa muri kino gihe. Muhagarare mwitandukanije ku kirimo gutuma mukora icyo ngicyo. Ubundi hari intambwe ziterwa mu kujya kurimbuka. Intambwe ziterwa mu kujya kurimbuka ni izi ngizi, ni ubwifatanye bw'amadini na leta kugira ngo bagire icyo bategeka. Amadini ahava akagera yanduza amaleta kuva mu mateka kera kose. Kurimbuka kw'amaleta kwagiye kuva ku kwanduzwa n'amadini. Kurimbuka kw'amaleta kose kwagiye kubaho, kwagiye kwanduzwa n'amadini. Ngira ngo ahari iyo dusomye amagambo aboneka mu migani, imigani 31, reka tuhasome imigani 31, hari amagambo avuga ibya Lemuweli, handitse ngo inama umwami Lemuweli yahawe. Umwami Lemuweli yahawe inama, ari nazo turimo kugira abami muri kino gihe cyangwa se abategeka b'ibihugu muri kino gihe. Handitse ngo amagambo y'umwami Lemuweli n'ubuhanuzi nyina yamwigishije. Mwana wanjye ndakubwira iki? Ese nkubwira iki? Mwana wanjye nibyariye. Reka twumve. Ntugaha abagore intege zawe n'ubugingo bwawe kuko aricyo kigusha abami. Yesu ashimwe. Mbega ikintu gitangaje cyane. Umugore ni ijambo rishushanya amadini, rishushanya ibyobokamana, rishushanya umwambaro w'iby'itorero. Ni ijambo rifite inkomoko mu by'idini, kubera ko reka mubwire ikintu kimwe, Yesu Kristo yise itorero rye rikiranuka umugeni we yishimira. Kandi nanone mu byesho gice cya 17 havuga ibya maraya wicaye hejuru y'inyamaswa y'inkazi. Mu yandi magambo, maraya uwo nguwo wicaye hejuru y'inyamaswa y'inkazi ni ubutegetsi bwa kino. Ni maraya ni umugore w'indaya, ni ubutegetsi bwa Kiliziya Gatolika burimo kuyobora amaleta, burimo kuyoboka amaleta bushaka kugira ngo bujye kuyagusha aho bugomba kuzagwa. Kuko ijambo ry'Imana ryahanuye ko maraya uwo nguwo yaciye iteka ridasibangana. Kandi muri cyo giheruka ijambo ry'Imana rivuga ngo ihindutse icumi by'abadayimoni, aharindiga imyuka mibi yose n'ibisiga bihumanye kandi byangwa. Ibyo ni ibintu byumvikana ko Kiliziya Gatolika igeze kuguhorwa kwayo, igeze kukurimbuka kwayo, kuko igikombe cyayo yanywesheje amahanga kimaje kuzura, uburakari bw'Imana bukaba bugiye kwisukwaho. None irimo iratwara amaleta iyirukansa iyerekeza ku irimbukiro. None hano abategeka nabo bafite ingamba zituma zikanagira mu by'Imana. Kandi uwabashutse ni maraya, ni Kiliziya Gatolika wabatinyurishije. Bundi barabitinyaga, none yabatinyurishije iby'Imana, barakingitse nyiri badakina. Ndetse n'ibyo ngibyo bakabyongeraho n'ikindi kigiye kubabwira, bagakaragira mu by'Imana, bagategeka uko bigomba kugenda, ndetse ko bagomba kubafasha mu myumvire, kugeza n'ubwo bakandagiza imisoro mu madini. Hanyuma umwami Lemuweli arakomeza ajya imbere, haravuga ngo ntugahe abagore intege zawe n'ubugingo bwawe kuko aricyo kigusha abami. Uhereye kuva kera ingoma zagiye zisenywa n'abanyamadini. Uhereye kuva kera mu mateka ingoma zagiye zisenywa n'abanyamadini, niko byagiye bigenda. Uhereye mu gihe cy'Ubugiriki ingoma zagendaga zisenywa n'abagore. Ndetse no gusenyuka kwa Roma mpagani ijya gusenyuka hakavuka Roma y'upapa, yasenywe n'amadini. Abavandari, abastorogoti n'abaheruri bari bafite imyizere imeze nk'abahamya ba Yehova, niyo yasenye leta ya Roma. Abo bitango nabaki ababaribaro. Ni ikizira kwa gukora icyaha rero bene data b'abayobozi. Ni ikizira gukora icyaha mwebwe batware, ni ikizira gukora icyaha mwebwe batware b'ingabo, ni ikizira gukora icyaha ba polisi, ni ikizira gukora icyaha kuko ingo bikomezwa no gukiranuka. Niba rero mwubatse system yo kurwanya Imana, abadasohoka muri yo bararimbukana nayo. Ni ikizira ko gukora icyaha kuko ingo bikozwe no gukiranuka. Ni by'ukuri rwose. Hano rero hari inkubiri tubona confederacy ifatanije hamwe kugira ngo urwanye umwana w'intama n'abo yasize. Twumvishe uburyo amahanga avurunganye. Tugitangira twumvishe uburyo abami bikusanije hamwe. Confederacy, the kings of the earth, abami mu isi yose, abanyamadini, abategetsi batandukanye, ama NGO mu byiciro bitandukanye, abapagani, they are confederated together. Bakoze confederation yo kurwanya umwana w'intama. Ariko ikintu gitangaje kinababaje,
nuko bazaneshwa n'umwana w'intama. Kandi akamubwira ikintu kimwe gitangaje, ubupapa nibwo bukurikiwe n'inkubiri. Mu yandi magambo niyo doda inkubiri ngo ubwifatanyiriza hamwe bw'isi yose, buri cyiciro cyose cy'isi cyose kigomba kwifatanyiriza hamwe kugira ngo umupapa abapapa aribo bakozi bahagarariye satani ku isi bayerekeze ku irimbukiro, bari barayihutisha cyane yerekeza ku irimbukiro. Reka mbabwire ikintu kimwe, igihe cyanyu cyo guhorwa kimwe kiragera. Ngira ngo ahari iyo dusomye uburyo hazaho confederation cyangwa se ubwihuze bugamije kuzarwanya umwana w'intama, tubona ko abategetsi b'isi bazagina muri uwo muvumba. Tuzabona ko abaturage muri rusange bazagina muri uwo muvumba. Tuzabona ko nanone abanyamadini bose hafi ya bose abakomeye mu madini bazagina muri uwo muvumba, keretse itsinda ry'abasigaye. Kuko hano tubona amagambo aboneka mu byahishura igice cya 12 umurongo wa 10 na kangahe, umurongo wa 17 handitse amagambo avuga ngo ikiyoka ni satani. Ikiyoka satani uzakora mu bupapa, satani uzakora mu banyamadini, mu bantu z'ibinyoma, satani uzakora mu bategetsi ba politike, ni inzego zizihuta cyane zikihuta zijya kurwanya umwana w'intama, zijya kurenganya abera bisumba byose. Nta kintu kigaragara ngo ikiyoka kirakara wa mugore, kirakara itorero, kiragenda ngo kirwanye abasigaye bitondera amategeko y'Imana kandi bafite guhamya kwa Yesu Kristo. Ibintu bibiri, amategeko y'Imana harimo n'igisabato ry'umunsi wa 7, amategeko y'Imana harimo n'ibyo kudasenga ibishushanyo bisengwa nk'uko kizagatulika bigenza, amategeko y'Imana yose uko ari 10, ndetse no guhamya kwande kwa Yesu Kristo. Hariho n'abafite amategeko y'Imana bafite guhamya kwa Yesu Kristo, aho nabo bagomba kuzaranya inyamaswa, bagomba kuzajya muri yo cadre. Bene data wa Adventiste umunsi wa 7, ndabwira ikintu kimwe nuko mu gukina n'igikomeye murakanagira ahanyerera. Kandi mwebwe mufite n'impamvu zo kunyira kuko mwabibayemo igihe kirekire cyane, murangije mu bisitara murabikandagira, mwarabiriye, murangije kubirya murabijora, ubu musigaye mukananya munsi birenge byanyu. Ubwibone mu mitima yanyu, kwishyirije uko mu mitima yanyu, ubwibone ngo abayuda ba kera niyo cyiciro mwicayemo, niyo ntebe mwicayemo, bityo mugiye gusimburwa n'abandi bantu bazera imbuto kurusha mwebwe. Imana irimo irahamagara mwene data, Imana irahamagara bose kugira ngo basimbure. Mbese nimwagira ishyari, abayuda icyo bashatse kera ntibigeze bakibona. Ntago abayuda icyo bigeze bashaka kera cyo Mesiya ntago bigeze bakibona, keretse batoranijwe muri cyo nibo bakibonye. No muri kino gihe giheruka abayuda icyo bategereje ari cyo Mwuka w'Imana ntacyo bigeze babona, kubera ko Imana idashaka gukorana nabo. Inzego z'itorero ziriho kino gihe ni inzego zimeze nk'izariho mu gihe cya Yesu Kristo, ntago zishaka kuba gukorana n'Imana, kubera ko Imana bayiteye umugongo, kubera ko Imana itari muri bo, kubera ko bamburesinze, barangije ko abagaragu b'amareta, barangije ko abagaragu ba leta kushaka ko abagaragu b'Imana. Icyo rero kirakara wa mugore kiragenda ngo kirwanye abo mu rwe basigaye bitona amategeko y'Imana afite guhamya kwande kwa Yesu Kristo. Turabona inkubiri irimo kwihuta cyane yerekeza ku kurwanya umwana w'intama nabo yasize, irimo kwerekeza ku gukora akarengane k'abakristo. Reka babwiriza ukuri, ntago bigisaba amaso ya gihanuzi, ntago bigisaba kureba kure cyane kugira ngo turebe ko inkubiri amareta arimo kwirukanka ajyamo ariyo kujya kwica, ariyo kujya kumena amaraso, ariyo kujya kwica abagaragu b'Imana, ariyo kujya kurenganya abakurikiza amategeko y'Imana. Ntago bigisaba amaso manini cyane, kubera ko ni ibintu bigaragara cyane, ni ibintu biri expose. Kubera ko ndababwira ikintu kimwe gitangaje, ndawoza weneraza kandi kubasomera amagambo aboneka mu birumwe nagiye nkusanya mwumve ikintu bagiye bavuga. Ngira ngo ari ibintu bimwe byagiye bintangaza, sinzi ko buri wese ari buze kubikurikira. Ngira ngo hari ibyo nagiye mbona, hari inkubiri itangaje, hari inkubiri idakomwa imbere, hari muvoma, hari umwiyerekano ujya gusohoza ubuhanuzi, ujya gusohoza icyo umwanzi ashaka, aricyo cyitwa guhorwa. Barimo baratera intambwe yerekeza ku kujya kurenganya ubwoko bw'Imana, ariko n'abagatera intambwe mbi cyane yo kurekeza kujya guhorwa. Ntabwo Imana izihangana kuko ibyaha byawe byagezwe mu ijuru, kandi kwibuka kwayo kugiye kugira gute, kugiye kwibuka imbere y'Uwiteka. Bene data nabingira iki kintu kimwe kugira ngo mucyumve neza kandi mumfashe kumva, hatajya umuntu uza kutwuma ubundi mwenda. Ngira ngo ahari nigeze kubona iyo
hari ingamba zishyirwaho zigashyirwaho, ariko ikiba kigamijwe cyazo ari ukugira ngo bace intege cyangwa se bakangaranye. Ahari ibintu byose byagiye bikorwa byagiye biberaho gukangaranya. Ahagana 2017 leta yafashe umwanzuro wo gukinga amadini. Hano iyo dusomye ikinyamakuru site ya RGB itubwira, ngira ngo ahari RGB buri wese arayizi mu Rwanda, ngira ngo ahari irazwi. Website ya RGB iriho ibintu bivuga uburyo byagiye bigenda ngo the right to religion is guaranteed by the practice by the Article 17 of the Rwanda Constitution of 2003 amended in 2015 and the respected in practice. Barimo bavuga ko umudendezo mu by'idini wemerwa n'itegeko rya leta y'u Rwanda ku ngingo 37 yashyizweho mu mwaka 2003 ishyirwa mu bikorwa mu 2015 kandi ishyirwa mu bikorwa. Nuko rero ariko ngo iyi ngingo y'umudendezo w'idini yaje gukomwa imbere, reka bivuga gutyo, yaje gukandagirwa, it is underscored, yaje gukandagirwa cyangwa se yaje gucishwaho umurongo, yaje kurengwa hejuru no kwiyongera gutangaje ko amadini agiye atandukanye. Yego nibyo biragaragara ko kwiyongera ko amadini, ngira ngo hari barimo batanga ikigereranyo bavuga ko muri 62 hariho amadini agera mu 10, ariko no mwaka muri higeze mu 1990 na kangahe na ahagana muri 94 bavuga ko amadini yaramaje kwa 50. None kuva muri 94 kugeza mu mwaka wa 2013 ngo amadini yaramaje kugera 2017 amadini yaramaje kuba 13 byamaje kugera kuri 150. None kuva muri 2013 kugera muri 2017 ngo hari hamaje kugera amadini igihumbi, abarwa mu gihumbi. Nibyo kuri koko ko amadini yaramaje kuba menshi, kandi koko byari umugambi w'umwanzi, kuko ibingi byagaragaza umutima kamere n'ubwibone bw'abayashinga ndetse no kuri bice kw'abayashinga. Ariko nanone mu kujya gushyira ingamba zituma hatangirwa icyo ngicyo hakorwa ikindi cyaha. Mu yandi magambo kuzamuka kw'iki, kuzamuka kw'amadini kugira ngo abe menshi byabe muri gahunda y'umwanzi. Ariko none ingamba none leta yashyizeho nayo imaje kuzishyiraho, bituma igira gute, bituma itera ikindi kintu kimeze nko kubuzanya umudendezo w'umutima nama ku byo gusenga. Umuntu afite uburenganzira bwo gusenga icyo ashaka, umuntu afite uburenganzira bwo gusengera aho ashaka, umuntu afite uburenganzira bwo gukurikira uwo ashaka. None rero uburyo iyo leta ifashe umwanzuro wo kugira bamwe ikumira mu by'idini, mu by'umudendezo w'idini, ibivuze ngo mukwiye gusenga mutya. Ubundi se kuki amadini amwe yemerewe yakinzwe, kandi uko niko mwabibonye, nyuma yo gukingwa kw'amadini amwe ntago yongeye gusubira ngabeho. Ubwo byumvikanisha iki? Byumvikanisha ko yagabanutse, kandi muri ayo ngayo yakurikiyeho muri ayo ngayo yagabanutse yakurikiyeho yaje yemeye amatwara ya leta ndetse n'iterabwoba ry'amareta kugira ngo ajye mu kwa leta yemeye kumvira ibyo leta igira gute isaba. Ubwo muri kumva neza hariho abantu bazasigara batumva amatwara ya leta n'amadini yishyize hamwe. None ukibaza ngo niba harashinzwe amadini ya Gipantekote agiye atandukanye, kuki andi madini yo yasigaye gigantic church cyangwa se amatorero manini cyane? Ayo matorero ngira ngo ari wenda azwi cyane ku isi yose ari ya kera, kuki yasigaye mu gakino? Ubwo mu yandi magambo niba uko leta yari bibonye gutya, dore ikintu ari kuprefaringa, yari gukuraho umudendezo w'amadini yose, aho kugira ngo amadini yose hashyirwaho ingamba ziristricting amwe, andi kugira ngo agrowing akore overgrowth cyangwa se akore cyane. None rero hano handitse ngo Science 2012, when the new law regulations faith-based organization was enacted in 2017, officially registered the religious organization grew over 1,000. Such rapid growth, the government of Rwanda, the government to put in place a strong legal environment that enable faith-based organization to exercise their constitution in freedom.
none se tukurikije icyo RGB ivuga hariya yashyizeho leta y'u Rwanda yashyizeho amategeko atuma amadini agira umutekano, agira ubwisanzure, agira ubwigenge. None se kutubona ikintu gitandukanye n'iki ngiki, ahubwo ikitari cyo ngicyo twabonye ko yashyizeho ingamba ziristrictinga amwe mu madini, hanyuma andi aragrowinga, araprospera. Ubwo se mu yandi magambo muri kumva neza, ubwo byavuye ku madini menshi, amadini agenda agabanuka, ubu tuvugana hasigaye amadini makeya afite gahunda yemeranya na leta, kandi ayo madini yose uko yemeranya na leta, ubwo rero agatsiko kazayasohokamo kaba katumvikana n'iki, kaba katemeranya n'iby'isi irimo gusa muri rusange, n'ibyo leta irimo gusa muri rusange. ngira ngo hariho umwuka wo kubuzanya gusenga ahantu hose agiye hatandukanye, kubuzanya umudendezo w'iby'idini, kubuzanya umudendezo w'ibyo gusenga, kubuzanya umudendezo wo gukora ikintu cy'umuntu utimukunze. Ubwo harimo kubuzanya gutyo, kandi hariho urwigize kugikurikiza. Ndabwira ngo mubwire ikintu kimwe, abantu bazasigara bahamanya n'iby'umudendezo w'iby'idini n'umutimanama bazahanwa. Ubwo rero muri kubyumva neza, muri kumva neza ko leta nta nimo kwerekeza, yatanze amategeko bwa mbere, yatanze ingamba bwa mbere, irangije gutanga ingamba bwa mbere, izo ngamba zisigamo amadini makeya. None muri kino gihe cya korona, none insengero zirakinzwe kugira ngo zimwe zijye gukingurwa, hariho nyangari zishobora kuba hari n'izitazakingurwa. Ubwo mu yandi magambo, kugira ngo ibindi bijye gukingurwa nuko kugira ngo izigize gukingurwa nuko zigomba kuba zaremeye gahunda iyo leta yashyizeho. Ubwo mu yandi magambo hagiye hakorerwa ikimeze nka selection. Bwa mbere hatanzwe amategeko, ayo mategeko asibanganywe mu madini, noneho harangije hatanzwe na korona nayo izanye yandi, nayo itumye hari agomba gusibangana, cyangwa se wenda bimwe mu bice by'insengero bigomba gusibangana. Ubwo mu yandi magambo, amadini yari asanzwe kugira ngo agire insengero nyinshi, agomba kugira insengero nkeya, nazo zikaba nka headquarter, abagomba kuzibwirizwamo sumba z'abaribu n'abanyapolitiki bambaye umwambaro w'iby'idini. Ubwo mu yandi magambo rero, niyo muri kubyumva neza, hagomba gusigara amadini yangiritse, nayo agomba kujya gute, agomba kurwanya ishyaka rya leta, atagomba kurwanya ishyaka ry'iby'Imana. Mu yandi magambo, ahangaha hagomba kubonekamo ayo madini. Ubwo mu yandi magambo, niyo mwe yarasibwe n'andi akabasibwe, ubwo hasigaye amadini agomba kuzafatanya na leta na Kiliziya Gatolika kurenganya. Amadini ya giprotestanti agomba kwifataniza hamwe na leta kurenganya, kandi si igomba kuboneka muri ako gataro yose, n'abapagani bagomba kuboneka muri ako gataro bose. Mbese niki kitagaragara ko ko leta irimo kwirukanka, amaleta arimo kwirukanka yerekeza ku kurenganya ubwoko bw'Imana? Ntago byumvikana ukuntu, ubundi ntago byumvikana umuntu ko yakubwiye ngo senga gutya cyangwa se bigenze gutya. Umuntu afite uburenganzira bwo gusenga, nta mategeko namwe akwiye gushyirwaho, yaba atewe na korona cyangwa se atewe n'ikindi kintu, akwiye gutuma umuntu abuzwa uburenganzira bwo gusenga uko ashaka. Ikimeze gutyo ni ikimbano cy'umwanzi kigamije gutesha abantu ku nshingano z'Uwiteka. None bene data, ndashaka kugira ngo wenda hari hanga, ndashaka guca mu ngingo zigiye zitandukanye. Hano baravuga, ni ikinyamakuru kivuga iby'ukuntu leta irimo gukandagira mu by'idini. Ibi ntabwo twakwica ngo tubiceceke, kubera ko tuzi ko ijambo ry'Imana ari ry'ukuri, kandi Imana yari yimitse ijambo ryayo. Ntabwo dukwiye gukurikiza ikindi kintu icyo ari cyo cyose cy'umuntu yahimbye, dukomba gukurikiza ijambo ry'Imana ryavuze. Ntabwo tugomba kuba total submission, twiyegurira Imana, ntabwo twiyegurira amaleta, twiyegurira Imana, ntabwo twiyegurira leta. Icyo dukora turayigandukira, ntabwo leta turi subject yo kumvira ibyo ivuga. Igihe bihuye n'iby'Imana ivuga turabyumvira, igihe ivuguruje iby'Imana ivuga turabyumvira. Nta mpamvu yo kugira ngo leta ishyire amategeko amadini ayubahirize, keretse niba ari complaint n'iki n'iby'Imana isaba. Kandi abanyamadini nabo iyo bemereye leta ikinjira mu byabo ikaza kubisenya nk'uko yishakiye, mu yandi magambo baba bavuze ngo ntabwo ibyacu byejejwe, biranduye mu by'ukuri. None abanyamadini banduje amadini yabo, banduje insengero zabo. Ubu tuvugana byose biri mu maboko ya leta.
biri mu maboko y'umurimbuzi. Nta kindi kintu gihamagara umurimbuzi kugira ngo aze gusenya iby'Imana keretse gukiranirwa k'abatwaye iby'Imana. Iyo abayuda kera baza gukiranuka mu by'ukuri bakajyana n'Imana, ntago umurimbuzi aba yaraje ngo asenye urusengero mu mwaka 70. Ariko none kubera ko amadini yanduje ibyayo ndetse akabikanagirisha leta cyane, leta nayo yabijemo ko yabijemo itanabizi, iraza irabikanagira ibitegekana igitugu. Niko byagenze. Hano handitse amagambo, hano ari ikinyamakuru kimwe, ikinyamakuru cyo kuri BBC News, handitse ngo amategeko mashya yo kwiga mu Rwanda, ngo yo kwiga mu Rwanda azabwiriza abashinzwe amadini kugira diplome ya kaminuza mu by'iyobokamana. Ngaho rero mbese iby'Imana bikwiye kugengwa na leta gute? Mbese leta izi iby'iyobokamana gute kugira ngo ijye gutegeka abantu kuba gukora mu madini kandi bagomba kuba barize? Mbese barize iki? Mbese ko amadini, buri dini rifite iyobokamana ryaryo, ni gute ubundi? None azaba yariziye kaminuza? Keretse niba yarize kaminuza mpuzamatorero. Ahari aya mategeko ashobora kuba arimo kuva ahandi hantu, nubwo leta ari irimo kuyatanga, ariko afite harimo kuva kubera ko tuzi neza iby'idini ryigisha ibyo kugira ngo ibyo kwimika abapasitoro bize cyangwa se abasenyeri bize cyangwa se abapadiri bize, niryo bita Kiliziya Gatolika. Nubwo turimo kureba iri tegeko ryaratanzwe na leta, ariko ishusho yaryo ngira ngo ahari iki kinyamakuru cyanditse ku itariki 11 cyanditswe 2018, amategeko yo kwiga mu Rwanda azabwiriza abashinze amadini kugira diplome muri kaminuza mu by'iyobokamana. None uribaza ngo mbese ninde utanga amategeko kugira ngo abantu bose bajye kwiga? Tufite n'ubutumwa bw'ijambo ry'Imana buvuga ngo umuntu wese wakira ijambo ry'Imana akwiye kujya kubwiriza ubutumwa. Ni itegeko ry'umwami wacu ngo mujye mu mahanga yose mubwiriza abari mu butumwa bwiza, mubigisha mubatiza mu izina rya Data twese n'iry'Umwana n'iry'Umwuka wera. Umuntu wese ubatirijwe mu mazi agomba kujya kwamamaza ubwo butumwa bw'ijambo ry'Imana, atabitewe n'itegeko rya kanaka, adashyizwe n'inshingano za kanaka. Kandi umwami bivuze atyo ntabwo ari wagize gutena. Umwami bivuze atyo ntago yavuze ngo muzajye kwiga mu teologiya, ntago yavuze ngo muzajye mu kwiga mu seminari, ntago yavuze ngo muzajye kugira gute, muzagene mujye kugira background mu by'iyobokamana, kubera ko ishingiro ry'iyobokamana muri kino gihe byararuye kwa ko ababyinjiriye ari abajesuite ba Kiliziya Gatolika. Iyo ukomeje, ndashaka kugira ngo dukomeze wumve iki kinyamakuru cyakomeze kuvuga. Ikinyamakuru cyakomeje kuvuga kiragenda kijya mbere. Haranditse ngo inteko ishinga amategeko y'u Rwanda yatangiye gusuzuma umushinga w'itegeko rigenga imiryango ishingiye ku kwemera ibarurirwamo n'amadini. Amategeko y'ibihugu agomba guhindurwa, niko cyagiye twasomye. Aya mategeko mbese katarariho yaje gute? Yaje gute ko aya mategeko atarariho? Ubundi yazanywe nande? Aya mategeko agenda akabangamira umudendezo w'iby'Imana, agashaka gukandamiza iby'Imana nk'uko turimo kubona muri kino gihe. Ubundi yaje ate? Yazanywe nande? Ngo iri tegeko rigenga amadini ryatangiye gusuzumwa rigizwe n'ingingo enye, zigizwe n'ingingo 49 zibana n'uko imiryango ishingiye ku kwemera ivuka, imiyoborere yayo ndetse n'uwemererwa kwigisha iyobokamana. Ku ngingo ya 19 n'iya 20 zaryo zibanda ku bantu bemererwa kuyobora imiryango ishingiye ku kwemera y'amadini n'amatorero. Ibi ngibi byatangiye gukurikizwa bigisohoka ahantu hose amadini yagiye asohora abantu bagomba kujya kwiga amateologiya. Mu Adventiste ngira ngo hari abarayiki batangiye kuba umukoro umwe batangiye gusorwamo, abandi bajya kwigishwa amateologiya. Amateoloji menshi yarashinzwe kubera iki kintu. None ukibaza ngo mbese gahunda z'amateoloji ni ukubwirizwa ijwi rirenga? Igisubizo ni oya. Ni ukugira ngo babwirize iby'ingamba za leta, ni ukugira ngo babafashe myumvire ba leta, ni ukugira ngo babafashe myumvire amadini. Nuko ngo uyu asabwa kuba yarize iyobokamana
akageza ku rwego rwa kaminuza, cyakora ashobora no kwiga ibindi ariko akongeraho izindi nyigisho mu by'iyobokamana. Mbese iki kintu muri kucyumva? Ntago mpakana amashuri yashyizweho iby'iyobokamana, ariko kandi nanone ntago ndi buvuge ngo kugira ngo umuntu yigishe iby'Imana agomba gukoresha teolojiya. Teolojiya se ni igiki? Ntabwo twavuga ngo kuko teolojiya ubwayo iyo ugiye kureba inkomoko yayo ntabwo ari ikintu tugiye kwigisha. Inkomoko y'amateolojiya ubwayo iranduye. Inkomoko y'amateolojiya ubwayo iranduye. None ubwo inkomoko y'amateolojiya yanduye ni gute noneho igiye kuba isoko yo kubwirizwa ijwi rirenga? Ahangaha ngo iki nacyo gisabwa ko umuntu wemererwa kwigisha iyobokamana nawe asaba kuba yaraminuje muri teolojiya. Hasi ikintu muracyumvara? Umuntu kugira ngo yigishe iby'iyobokamana agomba kuba yamenyije muri teolojiya. Iryo tegeko ryatanzwe nande? Ritanzwe na leta, ntabwo ritanzwe n'Imana. Imana avuga ngo mujye mu mahanga yose mubwiriza abari mu butumwa bwiza, mubatiza mu izina rya Yesu n'Umwana n'Umwuka Wera. None hano tubonye irindi tegeko, kandi iryo tegeko rizanywe n'undi mutegetsi utari Imana. Nta kindi kintu rero, ntabwo ibyo leta irimo gutegeka muri kino gihe ntabwo biri compatible, ntabwo bihuye n'iby'Imana irimo gushaka, ndetse birarwanya iby'Imana ivuga. Ubwo rero amaleta arimo gutegeka iby'Imana irwanya. Mu yandi magambo tugomba gukora icy'Imana kurusha abantu. Abanyamaleta nabo batwumva bakwiye kumva iki ngiki, ko tutakwiye kubumva kuruta Imana. Niyo batarangiritse, niyo batarageze mu irimbukiro, niba zitabashizeho, bagomba kumva kino kintu. Inkomoko y'umutungo. Iyi nkuru irakomeza ivuga ngo itegeko rishya kandi risaba imiryango ishingiye ku kwemera kugaragaza inkomoko y'umutungo ikoresha. Inkunga y'amafaranga ahabwa iyi miryango zigomba kunyuzwa muri konti zizwi na leta, kandi hagakurikizwa ko izi nkunga zitava mu miryango ifitanye isano n'iterabwoba. Ahagaye ikintu muri kucyumva? Inisiyative y'amaleta, inisiyative y'ubutegetsi bwa leta gukontorora umutungo w'amadini, inisiyative y'amaleta gukontorora ingingo z'amadini. Iki kintu kiratangaje cyane. None bene data, mbese igikurikiyeho ni igiki? Igikurikiyeho ni igiki? Ubwo leta irimo kwangiza iby'Imana, irimo kubikanagiramo, irimo kubisenya. Leta amaleta arafata intambwe yerekeza gusenya amadini, kugira amadini amwe asenya, andi akayoboka atabitewe nuko agiye gukurikiza icyo Imana yatumye, ahubwo agiye gukurikiza icyo leta iyasaba. Mbese turabagaragu b'Imana cyangwa turabagaragu ba leta? Byari kuba byiza turiye twirabagaragu ba leta nkuko leta ibidusaba, ariko leta irimo iradusaba ibibuzanya n'iby'Imana itegeka. Inkubiri zose ikirimo kuzihagurutsa ni Roma. Konviriziyo, ibisazi birimo kugenda bivuka ahantu hose hagiye hatandukanye, ni ukubera ko maraya, nyina w'ibizira byo mu isi, ari urimo kuyobora inyamaswa. Kiza Gatolika niwe urimo kuyobora amaleta. Niyo mpamvu turimo kubona ibizira bigenda byisukiranya, leta igakora ibintu tukibaza bivuye tugashoberwa, kandi nta muntu n'umwe witaye kuri iki kintu. Mbese bene data, tubigenza dute? Hano hari amagambo nshaka kugira ngo nsorezeho twiga kino cyigisho. Abari badukurikiye, ndashaka kugira ngo duseze ku cyigisho. Hari amagambo aboneka mu byahishuwe, nako mu Makorino igice cya kangahe? Abakorino igice cya 10, Abakorino igice cya 6. Urwandiko rwa mbere Pawulo yandikiye Abakorino igice cya 6 umurongo wa 17. Hari amagambo nshaka kugira ngo tuhasome. Igitabo cya kabiri cy'Abakorino, cyangwa urwandiko rwa kabiri Pawulo yandikiye Abakorino, hari amagambo nshaka kuhasoma kugira ngo nsoma aya magambo. Ndatanga umuburo yuko tugeze mu gihe giheruka. Uyu ni umuburo udasanzwe buri wese akwiye kwitaho. Hari ijambo rivuga ngo nuko muve hagati y'abandi mwitandukanye. Ntabwo system y'amaleta iteze kuzihana, kwera ko iyo hagerageje igikorwamo hari indi mbaraga iyakururira kujya kuyumvisha ko arimo kuyoba. Nuko nimuve hagati y'abandi mwitandukanye, niko Uwiteka Nyiringabo avuga. Muri system ya gipastor mu mikorere yo hejuru, headquarter y'amadini, headquarter y'amaleta, headquarter y'amadini irimo irayoba ku buryo bukomeye cyane.
yarangije kuva mu bugingo bw'Imana. Bahoze bagize gute? Bahoze bashyigikiwe n'Imana. Muri iki gihe nibo barimo kuzana ibihimbano, nibo barimo kuzana ibiki, amafraude, ama irregularities, ibintu byo gukandamiza nibo barimo kubizana. Ntago leta iki, ntago amaleta, amahedikote y'amatora n'amahedikote y'amadini ntago bikiri mu maboko y'Imana. Ntago amahedikote y'amaleta bikiri mu maboko y'Imana. Na rimwe nta kintu kimwe dushaka gukora kugira ngo tuvugurure amahedikota, ahubwo igikuru cyo ni iki ngiki, nuko umucyo uyarimo ugomba kuyasohokamo. Nuko abantu bari muri ayo maleta, nuko abantu bari muri system y'amaleta, nuko abantu bari mu system y'amadini bagomba gusohokamo, bakifatanya n'ubwoko bw'Imana, bakifatanya n'abarenganya, bagakurikiza ijambo ry'Imana ribategeka badaciye ku ruhande. Nuko muve hagati y'aho mwitandukanye, ni Uwiteka Nyiringabo avuga, ntimwakore ku kintu gihumanye, kandi nanjye nzabakira. Iri ni isezerano ry'Imana. Muve hagati y'abandi mwitandukanye, ntimwakore ku kintu gihumanye, nanjye nzabakira. Iri ni isezerano ry'Uwiteka, yuko Uwiteka azabakira kandi azabashumbusha ibiruta ibyo leta iri kubaha. Ndavuga abari mu kazi ka leta n'abari muri system z'amadini, abari mu kazi k'amadini. Uwiteka azabashumbusha ibyo Uwiteka ari kugeza gute, ibiruta ibyo bari kuzabaha. Ndagira mubwira iki ngiki nango, kandi mwakore ku kintu gihumanye. Niba ikintu gihumanye, bene data, mu kigendere kure. Ingamba murimo gushyiraho ni ingamba z'umwanzi, ni ingamba za Kiliziya Gatolika, ni ingamba zanduye. Turabagira inama imwe yumvikana ivuga ngo nimwitandukanye n'izo ngamba. Icyo zabasaba cyose, zabasaba urupfu, zabasaba gutakaza akazi, stand separate. Muhagarare mwitandukanije, nibwo butumwa bwanjye. Hano ijambo ry'Imana rivuga ngo, kandi nimwakore ku kintu gihumanye, nanjye nzabakira, nzabera so, namwe muzambera abahungu n'abakobwa, ni ko Uwiteka Nyiringabo avuga. Amaleta arimo arashyiraho amategeko arwanya Imana. Amaleta arimo arashyiraho amategeko arwanya ijambo ry'Imana. Amaleta arimo aratera intambwe yo gushyiraho amategeko yo kurwanya isabato yashyizweho n'Uwiteka. Ibyo bakora byose, nubwo bagenda babihisha babitwikiriza umwambaro, ntibabashe kugaragaza icyo bagendeye mu by'ukuri. Inzira trajectory nimwe, aho no kwerekeza ni hehe? Nukujya gukora isabato y'Uwiteka no kurenganya abayikurikiza, abakurikiza amategeko y'Imana kandi bafite guhamya kwa Yesu Kristo, nkuko twese tubisoma. Hano handitse ngo Uwiteka nimwitandukanye n'ikibi cyose, nimwitandukanye na system y'amaleta irimo gutera intambwe igana mwirimbukiro, nimwitandukanye na system y'amadini irimo gutera intambwe igana mwirimbukiro. Muhagarare mwitandukanije, Uwiteka azababera umwungeri, azababera umushumba, azababera so, namwe azababera umuhungu n'abakobwa. Ntacyo muzabura imbere y'Uwiteka, kandi iyo mwakibura, niyo mwanapfa, muzigama ubugingo buhoraho. Amagambo ngiye gusorezaho, hari amagambo amwe agomba kuvugwa na marayika mu ijwi rirenga. Hari amagambo agomba kuvugwa na marayika mu ijwi rirenga. Ayo magambo agomba kuvugwa na marayika mu ijwi rirenga aboneka mu Byose igice cya 18. Uyu ni umuburo uheruka, ngiye kubasomera. Hari amagambo aboneka mu Byose igice cya 18, niyo ngiye gusoma nsorezaho. Hari amagambo aboneka avuga ngo hanyuma y'ibyo mbona marayika wundi amanuka ava mu ijuru, afite ubutware bukomeye, isi murikirwa n'ubwiza bwe. Hanyuma bigenda bite? Arangurura ijwi rirenga, ngiri turimo turarirangurura bene data. Arangurura ijwi rirenga, turimo turarirangurura, ngiri n'ijwi rirenga. Iri ijwi rirenga rivuga ngo iki? Arangurura ijwi rirenga rivuga riti, iraguye Babuloni, iraguye Babuloni. Babuloni igizwe n'iki? Igizwe na Kiliziya Gatolika, igizwe n'itorero ry'ubupapa ry'Ikiliziya Gatolika, amatora y'Igiprotestanti yakoze ecumenisme, yarangiza agafatanya na leta, ndetse ikaba igizwe n'amaleta yo mu isi. Ibyo byose bigizwe icyitwa Babuloni. Iraguye rero, iraguye kandi igushwe na Kiliziya Gatolika, igushwe na maraya uyitwaye. Handitse ngo iki? Arangujwe rirenga ati, iraguye Babuloni ikomeye, ihindutse icumbi y'abadayimoni, ahahindirwa imyuka mibi yose n'ibisiga byose bihumanye kandi byangwa, kuko amahanga yose yanyoye inzoga arizo ry'ubusambanyi bwo mu mudugudu, kandi abami bo mu isi, nuko mwumve neza iri jambo, kuko amahanga yose, nta mahanga yagize asigara,
ngira ngo hari tubona iby'inkubiri y'agapfukamunwa, tukabona inkubiri by'ubuvuzi, iby'inkingo, tukabona inkubiri y'amategeko ya korona, tukagira ngo ni iki n'ikintu kimwe, tukagira ngo ni ikintu kiri realistic. Nyamara abarimo kubivuga barabivuga nk'aho bafite umwete muri byo, nk'aho bisobanukiwe, ari ukubera ubusinzi. Abatakawe basinda, abakawe abanyabwenge barasinze, ubwenge buratakara. Abaminisitire, abategetsi, aba mu buzima bose abari abahanga mu bya siyanse kubw'amafaranga no gushaka indamu zo kuramuka iby'ejo no gushaka icyubahiro, barasinze. Barangije gusinda, imitekerereze yabo irijima. Hanyuma amahanga yose yarasinze, amahanga yose yarasinze. N'udasinze baramushakisha ngo bamwice. Utagaragaraho isindwe ryabo, utagaragaraho kugenda mu isindwe ryabo, arahigwa bukware. Kuko amahanga yose yanyoye inzoga arizo rero ry'ubusambanyi bw'uwo mudugudu, kandi abami bo mu isi basamaraga nawo, abatunzi bo mu isi bagatungishwa n'ubwinshi bwawo n'ubutunzi bwawo no kudamarara. Mbese kubera iki? Kubera iki abantu bamburiye sinzi inyigisho za Kiliziya Gatolika? Ni uko Kiliziya Gatolika ifite iki? Kiliziya Gatolika ifite ibikenewe byose kugira ngo amahanga asambane nayo. Kiliziya Gatolika ifite ibikenewe byose kugira ngo amahanga asambane nayo. Abatunzi bo mu isi nabo bayoboka Kiliziya Gatolika kugira ngo, kubera bitewe n'ubutunzi bwinshi ifite, n'ubwinshi n'ubutunzi bw'uwo mudugudu no kudamarara. Kiliziya Gatolika, hedikota ya Kiliziya Gatolika Vatikani, ifite ubutunzi bwinshi. Ibi ngibi ni ibintu bizwi cyane, ngira ngo hari buri mwami yabikubwira, buri muperezida yabikubwira, buri mutunzi yabikubwira. Ifite buri gicuruzwa cyose kwako ariyo ifite hedikota y'inganda, ikaba ifite na hedikota y'ubucuruzi. Ubwo mu yandi magambo rero, abacuruzi bo mu isi bagomba gusangana maraya, bagomba gusamana Kiliziya Gatolika. Abami mu isi bagomba gusamana Kiliziya Gatolika. Atari uko ari umutima nabo bategetse, ari ukubera gushaka indamu, ari ukubera gushaka ubukire, gushaka icyubahiro. Nuko rero iri jwi rivuga ngo, numva irindi jwi rivugira mu ijuru riti, bwoko bwanjye nimusohokemo. Mbega ikintu gitangaje cyane. Bwoko bwanjye muri Babuloni musohokemo. Bene data muhaguruke, bene data muri iyi nkubiri irimo kwihuta cyane, bene data muri kino kimodoka kirukanka kijye kwirimbukiro. Iki modoka gitwaye n'ubupapa n'amareta, iki kimodoka mu gisohokemo. Iki kimodoka gitwaye n'ubupapa n'amareta ndetse n'abaprotestanti, ni mu gisohokemo, kuko aho kirimo kwerekeza no kujya kurenganya umwana w'intama, no kujya kurwanya umwana w'intama, ndetse no kurenganya abera bisumba byose, no gukura amategeko y'Imana, no gusiribange iby'Imana, no kwikuraho inshingano z'iby'Imana, no kwihambura iby'amategeko y'Uwiteka. Muhagarare mwitandukanije. Bwoko bwanjye nimusohoke muri iki kimodoka, nimusohoke muri iki kimodoka cyagare mu kirimo kwirukanka kijya kwirimbukiro. Mbese mwene data watwumva? Reka kuri iki gicamunsi dufatanije hamwe, reka dufatanye mu isengesho ryo kumva igikenewe. Reka Uwiteka atwigishe icyo ashaka mu izina rya Yesu. Reka dusenga Imana. Uwiteka, twizeye ko twigishije mu ijambo ryawe, kandi twizeye ko tugiye kutwumvira. Reka ineza yawe kuri twebwe nk'uko wabisezeranye, kandi reka umwuka wawe akorere muri twebwe. Reka umwuka akorere mu bumva. Dusengeye data abategetsi ba leta, dusengeye abategetsi b'amadini n'abantu mwami barimo gukoreshwa n'umwanzi. Turakwinze kugira ngo uhumure amaso yabo, maze barebe, amaso yabo abe wide open, barebe mu mpande zose, kandi bongere bagarukane umutima wo gusubiza mu gaciro. Reka mwami Kiliziya Gatolika gushyiraho zino ngamba. Reka Uwiteka ubwo yarangije gufata urugendo rwayo rwerekeza mu irimbukiro, reka Uwiteka benshi bitandukane nanjye nayo, kubera ko atari uko tuyanga, aho kubera ko wayivuze ko ari maraya, kandi muri yo harimo antikristo, ari we papa. Ngadufashe mwami mu izina rya Yesu, amen.